reka tuguhe ikaze mukunzi wa todayi tuwizi w'amakuru agiye atandukanye abera mu gihugu cy'u rwanda ndetse no hanze y'u rwanda tutagutindiye reka tugugezeho iyi nkuru twaguteguriye bimaze gufata indi ntera kugezaho kadenali fudorini mbongo uwo muri rdc cyangwa se umujyi wakinjasha nawe ubwe yahagurutse akavuga byinshi ubuyobozi bubi burimo kuyoborwa muri kiriya gihugu cyangwa se urimo kuyobora kiriya gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo avuga kuri perezida felix santone n'isakidi avuga kuri perezida kagame avuga ku gihugu cy'u rwanda muri rusange tuyifuza kuguha umwanya ndetse nawe ukaduha ubundi kugira ngo tukubwire byinshi uyu mugabo yaje kuba yatangariza imbere y'imbaga y'abantu bari bateranye mu gitaramo cya pasika wahawe ikaze ariko mbere ho gato reka tugusabe urebe hasi gato ya videwo urimo kureba urabona akajambo saa busa urebwa kandi gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzugi ubona ko ugakandeho kugira ngo dukurikire umunsi ku wundi ariko ipiyesi kopi wakinjasa kardinale furidorini ambongo yatabarije igihugu cye repubulika y' demokarasi ya kongo avuga ko kigeze aharindimuka mu nzego zose ambongo yabitangaje kuri uyu wa gatandatu mu gitaramo cya pasika aho yerekanye ko imyitwarire y'abayobozi bayaride se ariyo ikomeje gushyira igihugu mu byago yagize ati twese tuzi neza ko igihugu cyacu kirembye kimeze nk'umurwayi uri muri koma ubutabera ni rwo rwego rwa mbere rutsikamira uburenganzira bw'abaturage baciriritse hanyuma tukaza aho kwikomanga mu gatuza nk'aho dukomeye ukuri ni uko kongo nta gisirikare igira Karinari kari ambongo yakomeje avuga ko kubera ibibazo no gusinzira ko abayobozi ba rdc byahaye ingufu umutwe wa emakubirigatatu urwanira burasirazuba yavuze ko ikibabaje ari uko nta mbaraga z'igisirikare congo ifite ngo nibura kibashe gusubiza inyuma na emakubirigatatu yagize ati igihugu nta ngabo zo kukirinda gifite ni nk'inzovu ifite amaguru y'ibumba ni akaga gakomeye ku gihugu nk'ikingiki cyacu yasabye abayobozi ba rdc kwibaza impamvu emu makumyabiri na gatatu ikomeje kurwana aho gufata abayijyamo nk'abagambanyi yagize ati ikibazo gikomeye ni ukwibaza ngo kuki abantu bakomeje kubigenza gutyo cyangwa se kwihuzana emu makumyabiri na gatatu ni ukaha dukomeje kwitwara mu buryo bubabaza abandi bubangamiye ubumwe n'ubwiyunge mu gihugu uburyo buheza abandi n'ibindi kadenali mbongo yavuze ko ibibazo byose kongo ifite bihera ku bayobozi ifite ari naho batanga icyuho ku banyamahanga bashaka kuyiheza mu bukene n'ibibazo yagiye yitera abayobozi bo hirya no hino ku isi bakomeje gukora ibishoboka byose ngo habeho ibiganiro bigamije gukemura ibibazo by'umwuka mubi umaze igihe hagati y'u rwanda na repubulika demokarasi ya kongo kuri ubu ngubu rero ugezweho ni perezida muhammedi odu wa malutanyi mu mpera z’iki cyumweru nibwo perezida muhammedi odu unayoboye umuryango w'afurika yunze ubumwe yakiriye felix santone Kisekedi di wa repubulika y'umukarasi wa kongo baganira ibiganiro byabereye mu muhezo uretse kuba uru ruzinduko rwari muri ruri mu murongo wo gushimangira umubano w'ibihugu byombi amakuru yizewe hamwe ko abakuru b'ibihugu byombi baganiriye ku kibazo cy'umutekano muke umaze igihe wari bwa kongo rdc ndetse n'agatotsi mu mubano karimo umubano n’u Rwanda ku kibazo kijyanye n'umutekano muke perezida muhammedi oud yijeje mugenzi wa rdc ubufasha mu bya diporomasi mu gushyigikira ibiganiro bya rwanda ari nairobi amakuru dukesha ibiro nta bya turukiya anadolu avuga ko perezida wa wamorutani yakiriye kisekedi nyuma y'iminsi mike yakiriye intumwa ya, ya perezida paul kagame akaba na minisitiri mahanga dr Vincent biruta nyuma y'ibiganiro by'ababombi minisitiri biruta yavuze ko yatewe ishema no kwakirwa na perezida wa morutani no kumugezaho ubutumwa bwa mugenzi we akaba n'inshuti ye perezida w'u rwanda paul kagame minisitiri biruta yavuze ko ubutumwa bwari bukubiyemo ingingo zitandukanye zirimo izijyanye n'umubano w'ibihugu byombi ndetse n'izijyanye n'ibibazo biri ku mugabane uru ruzinduko rwa biruta rwabanjirijwe n'ibiganiro byo kuri telefone perezida wa mawotani yegeranye na perezida jean louis usanzwe ari umuhuza w'u rwanda na congo nubwo ntacyo uruhande rwa mawotani rurabitangaza kugeza n'ubu ngubu ni yize yizeye bavuga ko perezida wa perezida gahundi arajwe ishinga no gukemura ibibazo by'intambara ikigaragara mu mugabane wa Afurika birimo ikibazo cyo muri rdc perezida muhammedi odi ateye iyi ntambwe mu gihe ibindi bikomeje kudogera cyangwa se ibintu bikomeje kudogera mu burasirazuba bwa rdc bitewe n'imirwano iri hagati y'ingabo z'igihugu ni umutwe wa emma makumyabiri na gatatu n'ibindi n'indi mitwe ifasha iki gihugu cya eridasi umuhuzabikorwa w'ihuriro ry'imitwe ya politiki n'iya gisirikare rya efu cyangwa se aliyanse furiva kongo koroneli nanga aherutse gutangaza ko we na bagenzi be biteguye gukuraho ubutegetsi bwa repubulika demokarasi ya kongo vuba cyane nanga yagaragaje ko ihuriro ryabo tubajwe n'umutekano muke uri mu gihugu cyabo by'umwihariko mu ntara ziri mu burasirazuba kandi ngo n'ingaruka z'ubuyobozi bube burenganya abaturage bakanabasahura imitungo yagize ati aho gukemura ibibazo leta ya yakinshasa yagizemo buryo bwo guca abanyekongo guha intebe ivanguramoko inzara ubujura no gusahura umutungo kwica abanyepolitiki no gukoresha ubutabera yahisemo guhisha amakosa yayo ivuga ko ivuga ngo oya ni amakosa ya kagame nanga yakomeje agira ati mu minsi iri imbere tuzafata goma kivu zombi garara oriyanto ekotari katanga kasayi bandurundu kongo senturo n'umurwa mukuru tuzaza ikinshasa kugira ngo dushyireho ubutegetsi bw'igihugu bureba kubera ko turi mu karengane ubukungu bwose bukoreshwa icyinshi asa bukanyarizwa umuyobozi w'umutwe ndetse w'ubutumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri adese binto kita mu ijambo yagejeje ku nama ku kanama gashinzwe umutekano new york muri muri leta zunze ubumwe za amerika kuri uyu wa makumyabiri na karindwi n'urwego wa makumyabiri na kane yagaragaje ko ubushobozi bwa emutiyeni atatu bukomeje kwiyongera bintu yasobanuye ko emutiyeni atatu yisubije ibice hafi ya byose umutwe w'ingabo z'umuryango Afurika w'afurika w'iburasirazuba rf yagenzuraga nyuma yaho mu kuzana makumyabiri na gatatu yirukanwe ku butaka bwa rdc uyu muyobozi yavuze ko emu makumyabiri na gatatu iri gufata ibice ibindi bice ku kigero kiri hejuru cyane cyangwa se ikiteze kibaho bigera ku rwego rwo kugenzura uyu mujyi wa Goma muri teritori ya nyiragongo na sake kuri teritori ya masisi perezida muhammedi odi uwo muhutani yinjiyemo ikibazo nyuma y'abagiye nabo bagerageza barimo uhuru Kenyatta wo ari perezida wa kenya emmanuel Macro w'ubufaransa yuvali senta yishimiye uburundi katari ndetse na leta zunze ubumwe za amerika